Amahoro bana b'Imana, murakaza neza kuri buri munsi. Niba ushaka kudukurikira kuri buri munsi, jya kuri YouTube, wandikemo ijambo buri munsi, ushakashake buri munsi, ufungure buri munsi, ufungure buri munsi, ufungurira abandi buri munsi. Hahirwa abakene ku mutima, abakenera Imana mu ijambo ryayo rya buri munsi. Bana b'Imana, nimuhumure. Hahirwa umuntu wiringira Uhoraho. Nk'uko tugiye kubizirikanaho kuri uwa kane w'icyumweru cya kabiri cy'igisibo, tariki enye Werurwe 2021. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, umutwe wa 17, umurongo wa 5 kugeza ku wa 10. Uhoraho avuze atya, aravuga umuntu wiringira abandi bantu, kuko imbaraga zimurimo ziba ari iz'umubiri, umutima we ukirengagiza Uhoraho. Ameze nk'agati mu mayaga katazigera gakura ngo kagare, kuko kibera ahantu hashyuhiranye mu butayu, mu butaka bw'uruse kabuye budashobora guturwa. Arahiga umuntu wiringira Uhoraho, kuko Uhoraho amubera ikiramiro. Ameze nk'igiti cyatewe ku nkombe y'amazi, kigashora imizi yacyo ku nkengero y'umugezi. Ntacyo cyumva icyo cyerekije, amababi yacyo ahora atohagiye mu gihe cy'amapfa. Ntakigikangaranya kandi ntigihwema kurumbuka imbuto. Mu nda y'umuntu niho kure kurenza ahandi hose. Ninde wacengera umutima w'umubingo awuhane? Ninjye Uhoraho ucengera ibitekerezo, nkagenzura imitima kandi ngahembera buri wese imyifatire ye nkurikije imbuto z'ibikorwa bye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya mbere. Hahirwa umuntu wiringira Uhoraho. Hahirwa umuntu udakurikiza inama y'abagiranabi, akirinda inzira y'abanyabyaha, kandi nticana n'abaneguranyi, ahubwo agahimbazwa n'amategeko y'Uhoraho, akayazirikana umunsi n'ijoro. Ameze nk'igiti cyateye uruhande rw'umugezi, kikera imbuto uko igihe kigeze, kandi amababi yacyo ntagira ugarabirana. Uwo muntu ibyo akora byose biramuhira. Naho ku bagiranabi si uko bigenda, bo bameze nk'umuramu uhuha n'umuyaga. Nicyo gituma ku munsi w'urubanza batazegura umutwe, n'abanyabyaha ntibazajya mu iteraniro ry'intungane, kuko Uhoraho yita ku nzira y'intungane, naho inzira y'abagiranabi ikagusha ruhabo. Hahirwa umuntu wiringira Uhoraho. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristu uko yanditswe na Luka, umutwe wa 16, umurongo wa 19 kugeza ku 31. Muri icyo gihe Yesu abacira uyu mugani ati: habayeho umugabo w'umukungu wambaraga imyenda myiza y'umuhemba n'iy'imyeru, buri munsi akarya by'agatangaza. Hari n'umukene witwaga Lazaro wari waramazwe n'ibisebe, akarambara ku muryango w'uwo mukungu. Yifuzaga gutungwa n'ibyagoga hasi bivuye ku meza y'uwo mukungu akabibura, ahubwo imbwa zikaza kurigata ibisebe bye. Umukene rero aza gupfa, abamarayika bamushyikiriza Aburahamu. Umukungu nawe arapfa, baramuhamba. Ageze ikuzimu arahababarira cyane, niko kubura amaso abonera kuri Aburahamu ari kumwe na Lazaro. Nuko atera hejuru ati: mubyeyi Aburahamu, mbabarira, ohereze Lazaro akoze umutwe w'urutoki rwe mu mazi, maze azambobeze ku rurimi, kuko nazahajwe n'uyu muriro. Aburahamu aramusubiza ati: mwana wanjye, ibuka ko wakize cyane ukiri ku isi, naho Lazaro agahagirira ibyago. Ubu rero yibereye hano mu byishimo, naho wowe urababara. Uretse n'ibyo, hagati yacu namwe hari imanga nini ituma abashaka kuva hano baza aho batabishobora, namwe kandi mushobore kuva aho muri ngo mudusange. Umukungu arongera ati: mubyeyi, ndagusabye ngo ohereze Lazaro kwa data, kuko mbafite abavandimwe 5, agenda ababurire ejo nawe atazaza aha hantu h'ububabare. Aburahamu aramusubiza ati: bafite Musa n'abahanuzi, nibabumve. Undi ati: oya mubyeyi Aburahamu, ahubwo umwe mu bapfuye nabasanga bazisubiraho. Aburahamu arongera aramusubiza ati: niyaba tumva Musa n'abahanuzi, naho hagira uzuka mu bapfuye, ntibyabemeza. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, Kristo naganze mu mitima yacu. Amasomo y'uyu munsi afite ingingo remezo igira iti: kwiringira Imana. Iringira Imana yonyine. Mu isomo rya mbere turazirikana ibyiza byo kwiringira Imana. Ni umugisha, ni ukubaho neza. Uhoraho ati: aravumwe umuntu wiringira abandi bantu, kuko imbaraga zimurimo ari iz'umubiri, umutima we ukirengagiza Uhoraho. Amen. Umuririmbyi wa Zaburi we uyu munsi ati: umuntu uhirwa n'udakurikiza inama z'abagiranabi no kwigana abanyabyaha, ahubwo agakurikiza amategeko y'Imana. Amen. Hahirwa umuntu wiringira Uhoraho. Mu ivanjili ho kumvise ingero ebyiri z'abantu babiri, umukungu na Lazaro. Umukungu yiringira abantu n'ibintu by'isi, agakungahara, agakira, akadamarara kuri iyi si, ariko akibagirwa Imana yabimuhaye.
naho Lazaro we yabayeho mu bukene n'inzara bya hano ku isi imibabaro, ariko acungiye ku Mana. Amaherezo y'umukungu ni umuriro, naho amaherezo ya Lazaro ni ijuru hamwe na Aburahamu, umukurambere w'abemera Imana. Lazaro do Lazarus mu kiratini bikavuga ngo Diema Ede, Imana yaramfashije, mfasha Mana. Bavandimwe, nta mahirwe yandi yabaho nko gufashwa n'Imana, kugirwa n'Imana. Kuba umukene mu ivanjiri ntabwo ari ukubura epfo na ruguru, kubura icyo urya n'icyo wambara, ahubwo gukena ku mutima, gukenera Imana, kugira inyota n'inzara by'Imana, gukenera Imana ukumva kutabaho utari kumwe n'Imana, Imana itagufashije. Mana fasha, nk'uko Lazaro bibivuga. Nibyo koko bavandimwe, wabayeho hano ku isi ushakisha Imana ari yo ukorera koko by'ukuri, witwara neza kuko amaherezo uzabona Imana, muzabana n'Imana. Hahirwa umuntu wiringira Uhoraho. Ikigaragara muri ivanjiri, uyu mukungu nta n'izina afite. Nawe niba ukora nabi wahashyira izina ryawe. Simbikwifurije. Kuba nta zina afite, cyakora ahandi bakunze kuvuga umukungu mubi cyangwa w'umuhemu, umunyabugugu n'andi mazina menshi mabi. Agashushanya rero abantu bose bahunikira ku isi, bakibwira ko badamaraye, ntawe bakenera, ntacyo bakenera. Ukirwa ushakisha ibintu, ukarara ushakisha amafaranga ubutaruhuka, ariko Imana yo ukayiburira umwanya. Yewe n'iminota itanu ntube wabasha kubona akanya ko gusenga. Ukaba umugomera Imana wuzuye pe. Amaherezo ariko uzabisiga. Ya myenda y'imihemba y'imyeru, za nkweto nziza za kimutalo, amakostime, amashona akanganye, ibyo byose wambaraga abandi bazabisigarana. Wowe nujya kugenda bakujugunyira agatabu gato cyane kameze nk'icyahi, ndetse n'amasambu warengereye wavanye mu bwone n'ubwambuzi, cyakora bazagupfa agasoni kubera icyubahiro bagufitiye, bagukebereho nka twa metero tubiri, bakugenera umwanya muto, kandi wari wararundanyije amasambu n'amasambu za hegitari na hegitari ku isi. Mbega gahinda ababyeyi! Mubyeyi, byabikumariye iki gutunga ibya mirenge hano ku isi, ariko ukazabura ubugingo bw'iteka ijuru, ukabaho winezeza mu ndamararo w'isi, ariko ukazabura ijuru ubuzima buhoraho, ukinezeza mu buzima buhita, ariko ubuzima buhoraho ukazabubabaye. Ngize ingaruka zo kwishimisha by'akanya gato. Birababaje bavandimwe, muri iyi minsi hari abayobe benshi bari gushuka ba rubanda rushukika ngo ijuru ntirikorerwa ngo n'ubuntu. Nyamara n'ikimenyemenye, ntawe ujya mu ijuru adapfuye, atababaye, atavunitse. Kujya mu ijuru bisaba kubira ibyuya, ukaruha, ukavunika, ugasukurwa kugira ngo utungane nyine, ugaharanira ubutungane, ukishingikiriza Imana nka Lazaro. Kujya mu ijuru bisaba gukenera Imana. Mana fasha, bityo mbashe gutsinda. Babyeyi, burya umuntu apfa uko yabayeho. Gatigisimu ya Kiliziya Gatolika itwibutsa ko amaherezo ya muntu ari ibintu bine: urupfu, urubanza, umuriro cyangwa ijuru. Umuriro ntabwo ari kura elegitirike cyangwa umuriro w'ikibiriti n'agatadowa. Bene uyu wo ushobora kubona gukiza utarashya. Ahubwo umuriro ni aho bicika, hari gushya, hatari Imana. Kwa shitani birumvikana mu miguruko, mu ntambara, mu busambo, mu busambanyi, mu businzi n'ibindi byaha byinshi byo kwivumbura ku Mana. Naho ijuru ntabwo ari mu kirere, ahubwo ijuru ni ahari urukundo n'umubano, ahari Imana, aho basenga buri munsi, aho bishingikiriza ku Mana, ahari neza. Umukungu na Lazaro, gukira no gukena, ese ni ibintu by'isi bavuga muri ivanjiri? Ibaze nanjye nibaze. Umunsi umwe urugo rw'abakristo bakundaga gusenga cyane buri munsi, umugabo n'umugore bakajyana abana mu misa kandi bakabana neza. Umugabo yari umubaji naho umugore ari umuhinzi, babaho neza muri utwo duke bari bafite. Umunsi umwe umugabo ari guca ibiti mu ishyamba ryo kubaza, amahirwe aramusekera, aza kugwa ku ibuye rya zahabu, ahita arigurisha bamuha miliyoni 10 z'amanyarwanda. Murumva ko bari basezerewe ku bukene. Umugore ahita ashega ngo bayagure butike ishyushye ngo nawe ve mu murima, dore ko ngo ibyo gutwara ifumbire byaba bimaze kumucakaza, kandi nyina ashaka guhora akeye. Nuko umugabo aramwumvira kubera ko yifuzaga ko nawe batera imbere, agura ya butike mu mujyi ihwanye na za miliyoni 10. Yari stoke y'ibiribwa n'ibinyobwa, mbese irimo ibintu byinshi cyane. Umugore ayikoramo, naho umugabo we akomeza kwibariza. Ntiyaciye kabiri, wa mugore atangira kwikwiza muri ya mafaranga, yisukishamo imisatsi no gusokoresha ingohe buri munsi. Munyumvire babyeyi, gusokoresha ingohe no kwambara neza, aritaka aritakuma, koko aracya neza, asa neza inyuma. Icyakurikiyeho namwe muracyumva, usibye gusesagura amafaranga, insoresore zaho mu mujyi zatangiye zidegembya buhoro buhoro, ziza kumutaramira muri ya butike. Noneho kubw'amarorerwa
wa mugore aho gutaha mu rugo ngo ajye gutekera umugabo n'abana akirira muri ya butike mu mujyi. Umugabo yataha n'urugero rwinshi akaba ari wita ku bana. Umugabo bimwanga mu nda ahitira mu mujyi kuri butike asangira ngaye n'akantu kakiberamo. Ibintu byinshi byarashize hasigamo nka twabombona twa biswi n'utundi tuntu duciriritse. Abaza umugore w'impamvu atagitaha mu rugo n'impamvu ibintu byarangiye muri butike bigeze aho. Umugore mu gusubiza umugabo we aramubwira ati ugomba kuza tugaturana hano mu mujyi, njye sinzongera gusubira muri kiriya giturage, icyaro kiri kuriya njyewe. Umugabo biramucanga uburyo umugore atinyuka kurara mu iduka agaturugo, nuko umugabo agenda arira. Mu gihe akiri kwibaza uko yabigenza, kamwanya yumva ngo wa mugore yafunze butike yisangiye za nsoresore nizo zamucyuye. Ye baba we mubyeyi, uri uyu mugabo wakora iki? Umwana ati yakwiyahura. Hehe, akiyahura abana se akabasigira nde? Ko ari ubitaho uyu mugore wamwirukana? Wabigenza utari wowe. Wa mugabo nyuma y'igihe kirekire abitekerezaho yigira inama yo kugarura wa mugore, noneho kumusubiza muri ya butike ahubwo amujyana mu cyaro hahandi yahoze. Asubira ku isuka cyo no gutwara ya fumbire yari yaranze yitwaza ngo ugiye mwanduza. Ese mubyeyi ni ndutandura? None se nta mazi ugira? Bavandimwe, umufaransa w'umunyamibare ati ce qui est riche en extension devient pauvre en compréhension. Uko ugenda ugwiza umutungo ukataza mu bukire bw'iyisi, ni nako ugenda ukena ku rundi ruhande, uruhande rwa roho rugahangirikira umutima ugakena no gukena mu mutwe bitabuze. Ushobora kuba uri umukungu kuri iyi si, ariko imbere y'Imana uri umutindi nyakujya, uri n'umuhanya yewe. Ukennye isengesho, ukennye amahoro, ukennye ubwumvikane mu rugo rwawe, ukennye ubwiyoroshye. Uri gushaka kwihindura umunyamujyi ku ngufu, ugashaka kwihindura inzobe ku ngufu. Rero muvandimwe, ukeneye kwiyakira, ukishimira ukuri n'aho uri. Nguko rero ko ushobora kwiringira iby'iyi si, Imana yo ukayitera umugongo kandi ariyo yabiguhaye. Uyu mugore wihenura twamugereranya n'uyu mukungu ubana n'uyu mugabo nawe twageranya na Lazaro. Uyu mugabo ugerageza kwita ku rugo rwe akihangana n'amafuti y'uyu mugore kugira ngo bubake batere imbere, ariko umugore akamunanira. Hari abagabo bananiza abagore babo, hari abagore bananiza abagabo babo. Kunaniza uwo mubana bikumara iki muvandimwe? Hari abantu benshi batera uyu mukungu amabuye ngo kuki atagobotse Lazaro hano ku isi. Nyamara ubukire ntabwo ari amafaranga gusa, imitungo, amatungo, amaduka, amabutike, amazu, ubutaka, zahabu, amamodoka n'ubundi bukungu bwinshi. Ahubwo ubukungu bavuga ni ubukire, ukaba ukize ku bwirasi no ku bwiyemezi, ku bugugu, ku busambanyi, ku businzi, ku buhehesi, ukize mu kuvuga nabi, ibitera soni, ugakira mu ngeso mbi. Rero ukeneye kwiyoroshya, ukennye ku migenzo myiza ya gipfura, ukabasanga ikinyabupfura cyawe kigerwa ku mashyi ari zeru. Ngewe ya mvugo riche en extension mais pauvre en compréhension. Uri umukire mu kibi ariko uri umukene mu by'Imana. Ntiwikoze Imana, wishingikiriza ubwiza bwawe, igihagararo, ubutegetsi, ubuyobozi, icyubahiro ufite, ugakora ibyaha byinshi ariko Imana yo warayijugunye. Umeze nk'uyu mugore ucyurwa n'insoresore kandi afite umugabo we. Ngubu ubukire yeza tubuza uyu munsi kwirinda umurengwe no kwihenura bitwibagize Imana, bikazarangira duhe mu cyabo tubana tukaba twabaca inyuma kubera umurengwe n'umwiryo. Mubyeyi, wowe ukize kuki? Ku rukundo cyangwa ku rwango? Nuko rero muvandimwe, umuriro kimwe n'ijuru bitegurirwa hano ku isi. Tangira rero wisuzume hakire kare muri iki gisibo, urebe aho uri guhunikira. Ese urahitamo gukomeza kwitwa umukungu utanagira n'izina? Kibura zina. Ugeraho kubera ibi byinshi ukora bagakuburira izina bakwita. Kubera kumva wihagije ntacyo ukeneye ku bandi no ku Mana, nyamara hakurya y'imva umukungu akazabaho nk'indushyi asabiriza, asaba Lazaro yari yimye, wa mutindi nyakujya udasenga, warambiwe, wabihiwe n'ubuzima, utihangana, utiyakira. Cyangwa wakwitwa Lazaro ucungira ku Mana yonyine, bityo ukaba wizigamiye ijuru. Hitamo neza, hitamo Yesu. Mana mfasha, ufite Yesu afite byose. Amen. Padiri Masumbuko Ladislasi wa Diyoseze ya Cyangugu, Imana ibahe imigisha n'amahoro.